Amina. Iyanae, Ehe, imbere izamu birakomeye cyane. Kavuyo we na Noheli barahanganye. Hey! Katule uratsinda undi, utsinda undi aroyegukana. Katurebe! Katurebe uratsinda undi. Utsinze aragukana irindazi utsinze aragukana irindazi ritore rekura aho ngaho. Irindazi ni iryanjye. Akesha. Nafanaga. Wabonye umunyenda aranyambuye nyine. Nubundi namutsinze. Njye nari gutsinda. Natsinzwe akira. Utsinda. Utsinda. Nzi ko tukiri hano. Ubu niko bawita. Nzi ko tukiri aha ngaha. Mani. Nakubye inani ikirenge hariya ndi kwirukanka. Ntukikundya. Ingana ni Nyirangabe byose azajya uploadinga kuri TikTok. N'ihene ashyiraho. Mvuge ko ubundi ahantu. Ako kantu ndi kumubwira ngo ndabizi se. Iyi hene ni iyanjye ndayigurisha ngahe? Abiri mfatira ko nsimba wa hene we ndakugurisha. Kandi turi kugurisha ihene, ihene yacu twiguriye. Mada, iyi hene se? Iyi hene niguriye abiri, nayiguze abiri. Nese we nibwo ivunitse cyangwa isanzwe ivunitse? Yari isanzwe ivunitse. Eh, nangeze ngo yavunitse aka kanya. Noheli afite imbaraga zo kuvunika. Nahita nyigura nkahita njya kuyirya. Yari iri ko bimeze. Imbere man, imbere. Ufite inkoni Eh, nari iwanjye. ugiye gukora indo Nkamwemera se kubera iki? Wahita ugwamo. Ishusho y'ubucanyi ubwicanyi. Nese nagwamo bimeze bite? None se ngo bimeze bite? Kuntamo. Ya nuzotse imeze bite? Mbizi njyewe mwana. Bwera uwo mwana se. Waba mutema. Ayo ya. Ahubwo tuba tumeze neza. Turaho dutuje. Urimo kumva wafunze iyi nzu. Iyi turimo gukora. Kungurira rikeri ntuyigure. Inkono ishyushye se hasi ibitutsi byawe bihoraho. Ayi kabare mbababwire babo. Mbase unuka tutari no muri shuti man. Akantu ka tutari no muri shuti man. Waretse Asenga biho waretse ubuhehesi. Wewe gatanu umutima we nkutemo. Uragatana Gatanu n'irindwi. Aho gahambirwa ubundi uramutamo ibiki. bakita ngo ikiwe. Ariya kaka ni matirisi. Agatane n'akarere. Oya sorry. Oya vuga ati Gatanu na matirisi. Abashaka gutana n'irindwi. Wowe uragatana n'iyanyu muri mu byaro. Uyu mugore azi gutukana. Oya no. Urumva reka nkubwire. Nkutuka mu Muki. Biringara. Ngo mbere zambaga za bucaza erekonyo. Agusha shuti yanjye. Muba mumeze neza. Umva se, ubundi njye mba mbakunda cyane muri shuti muba mumeze neza mutuje. Muri amahoro. Uzi ko wabara umwana muri aba bantu Manu uzi ko mvuye guporopoza umugore kandi nkamucyuye. Njye mwana. Niwe mwana. Uri konka. Wanyonsa nyonsa urebe ko nonka. Ako njye mvuye gucura umugore manu. Oya. Koramo. Oya umva. Heka se nguheke. Oya reka iyo modoka Waba umva nkubwire ngo- Modoka inyureho. Muhagarare hano banze inyureho. Waba ntabwo ari umwana ngo ku kibirigi ameze nabi. Ku Kibirigi. Ku kibirigi. Iyi. Nge nzaguheka ku nda gicucu aho ndaguheka ku mugongo. Tega njyewe. Have wandayawe Ndaya. w'umugabo. Ubundi ibintu muba murimo ni ibiki? Akantu baga wewe baguheka ku nda. Murasambana abagenzi bigendera. Abazungu. Kare kare ngaba neza. Ariko se mwahise tukagenda. Umva se Oya waba ngo ku kibirigi. ku Kibirigi. Ikibirigi se Ikibirigi ni iki? Ntacamwegera amateka kabisa. Ikibirigi urakizi? Wapi? Ubwo wenda ni ururimi rw'ababirigi. Tusobanurira ati Ikibirigi Waba uvuze. ngo ku kibirigi arabatambikana. Ariko musayigumye hehe? Yari igiye kuzana iki? Ntabwo mbizi. Ntuzayibonye se ya batiri wayibonye? Eh. Ntaribe. Sharijeri Sharijeri. Wahita he? Sinzi ubu.